ufite indi nkuru nziza cyane umuhanzi Israel Mbonyi ashobora kuba rwose yagize atya ngo agakora ubukwe mu ibanga rikomeye nibyo bintu ibihe byiza cyane mwebwe mwese mudukurikiye Israel ko mumerewe neza cyane turi kuri gusenga Rwanda Israel ko mukomeje kugera mugira ibihe byiza cyane nge ndi Jedone Imana ishimwe ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo Israel ko aho muri mukomeje kugera mumererwa neza kandi nkuko bisanzwe mumenyere cyangwa se nkuko mwaje mubona ini episode ya kenshi cyane tugiye kuba dukora kugira ngo tugezeho ikiganiro cyitwa The Gospel Zone e gospel zone ikiganiro kigaruka cyane rero ku makuru atandukanye ya gospel ari kugenda avugwa hirya hino haba hari hano mu Rwanda ndetse no hirya hino ku isi tuza kuba tugaruka rero ku makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa cyane dore ko benshi bafite amatsiko ngo batse umunsi the gospel zone yaza kugaruka kuki tuza kugaruka ku makuru atandukanye menshi cyane ari kuvugwa kambabwire ku makuru tubafitiye kuri uyu munsi nuko wa mugabo ndetse na ya famiye yaragize ibyago bayita famiye ya Boaz ndetse n'umudamu we hamwe n'umwana rero ngarungarukiye ku nkuru ufite indi nkuru nziza cyane umuhanzi Israel Mbonyi ashobora kuba rwose yagize atya ngo agakora ubukwe mu ibanga rikomeye nibyo bintu bihari biri kugenda bivugwa cyane ngo umuhanzi Israel Mbonyi yaba yarakoze ubukwe mu ibanga rikomeye cyane undi mundu rero andi makuru tubafitiye nayo mugabo maze gukomera cyane maze kubaka amateka ndetse maze gukora n'ibintu bitangaje cyane hari mu Rwanda ngo itakunge muramuno mugabo rwose utangana hanjye guko ngana n'umugabo umaze gukora ibintu bikomeye cyane afite filme zigenda zikurikirwa n'abandi batandukanye ariko kandi agashya afite yisi cyarimwe gishya ese yisi cyarimwe gishya bijyagenze bite yisi cyarimwe gishya bimeze bite yagize atya rwose yagize ahantu ava arabwa ati ubu ndi cyarimwe gishya ntabwo nkiri wa wundi nabaye cyarimwe gishya amaze kwita icyarimwe gishya rero arongera gira cya aravuga ati ntago byagarukira aho ngaho ngomba no gukora filme izavuga ku buzima bwanjye yitwa nako izavuga ku izina ryitwa icyaremwe gishya akora filme nayo ayita icyaremwe gishya ibyo ngibyo urumva rero ko nabyo bitangaje cyane uza kugaruka rero ku gitaramo umugabo bita Fabrice murabazi cyane basengera muri CLA cyangwa se urusengero rw'abazungu nk'uko bakunze kurwita ariko kandi akaba ari umurundi ubu ngubu akaba ari mu Rwanda akaba ari gutegura igitaramo cyo kumurika album ndetse akaba hari byinshi cyane bikomeza kugenda bivugwa cyane kuri ibyo kumurika album dore ko Miss Shizera yanyarukiye iwabo mu Burundi ubu akaba yaragarutse mu Rwanda akaba ariho ari agiye gukora igitaramo hamwe n'itsinda ryise Heaven Melodies muri kiganiro namba mfite special interview hari special interview tuza kuba dukora live akakanya ariko kandi n'indi special interview twakoranye n'umwe mu bagabo ntabwo ari umugabo nyari umusore dore ko ngo agitegereje fiance w'umuzungu ubu ngubu rero akaba ari nta wundi abari Nyarudindiri ni special interview ushobora kuba hari byinshi tumvishe ku buzima bwe uyu munsi naza kuba dukurikirana iyo interview twagiranye nawe reka mbabwire ngo mukomeze mu ryoryo cyane na The Gospel Zone Show kuri gusenga rwa nkuko nababwiye rero dufite icyo bita special interview turi kumwe n'umwe mu banyempano badusanze hano kuri gusenga rwa akaba ari umunyempano uturutse ahantu kure aturutse ahantu bita Inyagasambu ari muri imyari imyari ngo Inyagasambu rirarema uyu munsi rero turi kumwe n'umusore mwiza cyane mwiza cyane mwiza cyane bagapira kumweru ngo aturutse ahantu bita Inyagasambu ariko natangazwa n'ijwi rye nagerageje gukurikira imiririmbire ye ntegerageza kumva ijwi rye afite ijwi ritangaje tugiye kuzajya tubakirira abanyempano batandukanye nawe rwose byahise biba amata abyaye amavuta ambwira ko avuye ahantu bita Inyagasambu urumva ko avuye ahantu kure cyane ubungubu nawe menya yasenze benshi ubungubu twaba turi kumwe hano reka mwakire cyane muri siyo za gusenga rwa ndetse nizere ko umerewe neza cyane ikaze muri The Gospel Zone Show amakuru yawe amakuru neza cyane uvuge neza cyane uvuge nta kibazo rwose ibintu nisaba cyane amakuru meza meze neza cyane meze neza wakwibwira abadukurikiye muri The Gospel Zone Show
bankurikiye, amazina ni Kahuhire Eric, naturutse Nyagasambu kabisa. Ndabona ibintu bimeze neza. Ibintu bimeze neza? Uzamure ijwi ko gatoya kugira ngo ibintu bimeze neza cyane. Ibintu bimeze neza, abatutsi Nyagasambu. Ni muntu ki Kahuhire Eric? Ni muntu ki? Kahuhire Eric ni umusore ushima Imana. Ni umuririmbyi. Ndirimba indirimbo za gospel. Naje kwisanga afite impano y'uburirimbyi. Ndavugana nanjye nzajya ngenda nshishikariza abandi kumenya Imana, n'abandi bafite impano yo kuririmba nabo yaguke muri bo. Niyo mpamvu nisanze hano nyine. Usengera Yesu Rimba? Nsengera mu rusengero rwitwa Ibyiringiro kwa Pastor Grace. Niho mbarizwa, niho nsengera. Grace uko? Pastor Grace. Abajya kuri YouTube baramubona. Umuntu ufite urusengero Nyagasambu. Nyagasambu. Cyane wa wundi tuzi cyane kuri YouTube. Ni wa wundi. Uriya ufite ministeri. Utubwire ngo usengera kwa Grace, ndagira ngo twumve neza ukore uturirimbireho kantu gatoya cyane, twumve impano yawe ufite, unuze kutubwira cyane. Byatangiriye hehe, byatangiriye kuki, kugira ngo utangire wumve kuririmba, uraturimbira akaririmbo kawe bwite, uze no kuturimbira ku izindi zitandukanye. Okay, ufite iminota nk'ibiri yonyine. Nabanza nkaririmba. Yego. Hari akaririmbo kandi bwite sindagategura neza, ariko nakora izisanzwe nta kibazo. Utanze abarimbira kandi. Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose biyonza amaso, watubereye ibyiringiro. Watubereye ibyiringiro. Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Watubereye ibyiringiro. Watubereye ibyiringiro. Ni wowe ushyigikiriza intambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe wenyine shingiro ry'ubu buzima. Ni wowe ushyigikiriza intambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe wenyine shingiro ry'ubu buzima. Yes. Reka tubwire abantu bose badukurikiye, tubabwire ati muvuge ngo haleluya, kubera ko atubwiye ati nimushyigikirize intambwe zacu, akazizigama. Haleluya, haleluya. Tumye ntangira gufashwa rwose, nubwo nari ndi mu makuru y'abahanzi, nimfashwe mu izina rya Yesu. Heze, waje kuva gute? Imana iza kuza gute? Uva i Nyagasambu ugera i Kigali? Iwacu ni Nyagatare ubundi busanzwe. Iwacu ni Nyagatare. Nyagasambu niho ntuye ubungubu, ariko iwacu ni Nyagatare. Naje kwisanga rero mfite impano y'uburirimbyi, mfite imyaka 12. Nibwo naje gusanga mfite impano y'uburirimbyi. Uzamurejweho gato? Nibwo naje gusanga mfite impano y'uburirimbyi, niko naje kwaguka nyine ndaririmba. Ariko hagati aho mbere yo kuririmba, nari mfite urusengero nsengeramo, ariko ntarakizwa neza, urabizi nyine abana ntago baba barakizwa neza. Yego. Ariko nyuma nza gusobanukirwa neza ko mfite impano kandi Imana inkunda, nibwo naje kujya mu mpano y'uburirimbyi ndaririmba. Iyo mpano ni iki cyatsi cyatumye udakizwa neza? Ariko benshi bavuga bati basore ntibakizwa, basore b'inzobe nkamwe rwose ngo haba ari akasa mutwe ngo ntabwo bivamo neza. Impamvu nakuze urumva Nyagatare ni ahantu nakuze nisanzura. Umuntu umwana waho kuriya yakura yisanzuye, nanywaga inzoga nyine nkazinywa kabisa, nkajya ku ishuri nanyweye.
mama akajya ambwira ati wa mwana ibintu urimo ntago ari byiza ngo uzakizwe kandi ushobora kuzava umuntu ukomeye kubera ikigare cy'abandi bana nyine nkakomeza nkagendera muri icyo kigare sinyizwe rimwe nza gusinda njya ku ishuri ngira ngo umwarimu arankubita arankubita sinajya ku ishuri ahita nyirukana ndataha ngeze mu rugo naho banyuma ibyo kurya kuva uwo munsi nibwo nahise njya gusenga ntangira nyine umurimo w'Imana niki cyari cyagutumiza urujya mu nzoga ngo ni ibigare by'abandi bana nyine batandukanye ibigare watangiye kunywa inzoga ufite imyaka ingahe 16 umva ko nari nyine mutoya watangiye kunywa ufite 16 kabisa uza kuzivaho se bigenze bite kuzivaho rwari urugamba rukomeye ariko naje kuzivaho gakeya nkajya njya gusenga mama tukajyana gusenga bakigisha kuvuga ngo urubyiruko ntirukizwe rureka ibyaha rurimo inzoga ubusambanyi ibiki n'ibiki nkiyumvamo aho ngaho kunywa inzoga niko kugenda nyizwa ngenda mbivaho birinda bishya mama wawe ni umukristo se cyane ni umukristo cyane narese ku kibaro waratatiye igihango byabyaye naramunaniye urumva hari ukuntu urubyiruko rw'iyi minsi nanira ababyeyi bakajya bakubwira mwana wanjye wavuye mu byo urimo mama urimo urambangamira wowe kumva ko ari ukumubangamira cyangwa se kumva ko kwanza ariko ibyo akubwira hari byinshi byakugezaho biretse naramunaniye ariko nza kuvaho mubera umwana mwiza ndabireka ukimara gufata icyemezo cyo gukizwa se mama yabyakiriye ate yaranezerewe cyane kuko uwo munsi ndabyibuka mva kubatizwa yankoreye ikirori kidasanzwe inyama tunywa fanta abantu baranezerwa nanjye numva ko mbaye undi muntu udasanzwe kabisa numva mbaye umuntu w'umugabo numva nyine nangiye kwishima kubera mama nawe yishima urumva ntabwo mama ajyaga yishima kuko naramubabazaga ariko amaze gukizwa yarishimye nanjye ndishima turanezerwa umuryango nyuma y'uko ufatiye icyemezo cyo gukizwa wamaze igihe kingana iki waje kumenya ko ufite impano te nyuma yo gukizwa ndabyibuka narakomeje ndasenga naje kumenya ko mfite impano yo kuririmba hashize nk'imyaka ine ubwo naje kumenya ko mfite impano njya mu rusengero uwo munsi ndabyibuka nararirimbye abantu bararira baranterura nyoberwa ibyabaye nibwo naje gusanga rero ko mfite impano yo kuririmba wari warimbye akahe karirimbo zirimo atari ba ntabwo nakibuka icyo gihe ariko kari gahari nakundaga icyo gihe ngira ngo nuko nakibuka neza ariko kari gahari nta kandi se kagwa mu ntege akandi ubu ntabwo kahita kaza neza kutangiye kwibagirwa ukiri muto ntabwo ubu gahita kaza neza akari hafi se ni akari akari hafi hari ako nakundaga cyo kora ko mu gitabo kavuga ngo nkamimana yacu waraturinze uturinde umujinya wa satani uturindira muri isi ishaje uraturinda nitwapfa ako ngako urinze ntiwapfa yarandinze kabisa yarandinze niki gitumye aza ari kuririmba urumva impamvu nkaririmbye yarandinze naciye ibintu byinshi cyane muri icyo gihe nyine ikajya indinda ko ndibuka ko hari n'umunsi ugeze kundoga mera nabi imana irankiza urumva ko yandinze muri byinshi rero bakoze zo kuzuza iki ku mpano abizi se wa muntu abantu nyine sinzi icyo bahora umuntu iyo kumva bumva banduze ndabyimba mera nabi ariko nsenga imana na mama aransengera ndakira mama wa ni umunyempano ze umunyempano kabisa arasenga kabisa akareba yo neza arasenga imana ikamwumvira nyine imana ikamwereka neza se neza cyane rwose haleluya nzaza kumurinda uzaze ndagutumira none se waje kwisanga mu rusengero ute unaririmba indirimbo zimbaza imana uyoboye abandi naje kwisanga mu rusengero muri Zayoni niho natangiye kuririmbira aririmba nkajya ndirimba muri korari y'abana ariko bakajya bamereza udukorasi nka dutera mvaho njya mu nkuru y'urubyiruko njya no muri worship naho natangiriye kuririmba naho ngaho urusengero bita Revelation rwa Kayonza urahaza ndahaza ariko ntabwo nagiyeyo ntabwo ndajyayo
impano yawe se urifuza kugira he, urifuza ko bigenda gute impano yawe urifuza kugira? Kuko nanjye mu cyatumye gutumira nuko nasanze ufite impano idasanzwe, ufite uburyo uririmba mu buryo butandukanye, ibi ntantangaza n'uburyo uririmba kuri yavaru bita Nyagasambu. So kuva ko tuwapfobeje ariko se ni gute iyo mpano yaba iri Nyagasambu abantu batayizi? Ahubwo nanjye icyo kibazo njya nkibaza, impano yanjye gute iri Nyagasambu itazamuka ngo igere i Kigali yaguka? Ariko ubungubu ntabwo ubona ko icyo mwa, ariko ubungubu noneho kabisa ndabona byaje kabisa, urabona byaje. Ubwo nageze muri Kigali byarangiye rwose. So impano yanjye rero ndifuza ko yagera kure, ndifuza ko miririmbire yanjye yakaguka, nkajya ndirimba abantu bakanezerwa. Hari abantu babananiye imitima yabo naririmba bakabohoka bakaruhuka mutima. Ndifuza kuzagera kure kabisa kandi heza hashimishije. Uzatangira kuririmba indirimbo zawe ryari se? Ko ivuba ahangaha ndimo ndazitegura neza, ndimo ndazishyira ku murongo, nzakubwira nizisoza nzishyire ku mugaragaro. Oya, uzambwira nuzisoza cyangwa nutangira? Nintangire. Nintangire. Uko ubu ngubu akabaye afite indirimbo, ibintu bimeze neza cyane. Urumva nyine mbona bakikusanya neza ngo arebe, mba nshaka kubikora ariko nkabona bitarazamo neza, ariko ndi hafi kubitangira. Bakunzi bacu rero, uyu munsi twakiriye muri The Gospel Zone, urabizi neza ko tuba dufite udushya twinshi dutandukanye. Utwo dushya rero tuba ari utwo kugira ngo twakiremo n'impano zitandukanye. Izo mpano tuba twakiriye rero no kugira ngo nazo zizamuke, ni ikiganiro cyitwa The Gospel Zone. Tuba tugaruka cyane ku kintu, tugaruka ku bantu bafite impano zidasanzwe, abantu bafite impano zikomeye ariko mutari muzi, mutajyaga mubona. Ariko uyu munsi twabazaniye Eric kugira ngo ababwire ikimuri ku mutima, ariko kandi arimo n'abayishurire. Ntabwo mwari muzi ko Eric hari ubuzima yabanje gucamo, ubu ngubu akaba yarabaye Eric uyu nguyu tubona, ariko kandi ikaba Imana yaramukuye ahantu, ikaba nagize nayo mugeze. Afite impano ikomeye, Eric tutaramusezerera gatoya, abanze aturirimbireho utundi turimo nka tubiri, ubundi tuze kuba tugana ku musozo tugire n'icyo aza kuba asaba abadukurikira, dore ko dukurikirwa n'abantu benshi batandukanye mu mpande zitandukanye hirya no hino ku isi. Reka mbaririmbira akaririmbo kamaze iminsi kamfasha. Aravuga ngo mboni juru n'isi nshya, ijoro n'isi bya mbere byari bishize, mbona ururembo rwiza, Yerusalemu nshya ikayangana, nimwitegure kumesa ibishura mu maraso y'umwana w'intama, nimwitegure kumesa ibishura mu maraso y'umwana w'intama, nguriya araje, aje gutwara itorero, oya ntibigitinze, nguriya ndamubona, nguriya araje, oya ntibigitinze, nguriya ndamubona, nguriya araje, nguriya araje, aje gutwara itorero, oya ntibigitinze, nguriya ndamubona, nguriya araje. Yes. Uravuze ati nguriya araje, akaba ari akarimbo keza. Urifuza ku muziki wawe cyangwa se urifuza ku impano yawe yagera he, niki wasaba abadukurikira bari mu mpande nyinshi zitandukanye, batukurikira hirya no hino ku isi, niki wabasaba kumunyempano twakiriye uyu munsi, umunyempano twakiriye bwa mbere mu kiganiro cyacu cyitwa The Gospel Zone? Icyo nasaba abankurikiye ni ukunshyigikira, kuko njyewe bwanjye ntacyo nakishoboza, ni ukunshyigikira bakansengera, impano yanjye ikarushaho kuzamuka no kwaguka.
Reka tugushimire rero usuze Pastor Grace ndetse n'abandi batandukanye ubabwire ngo mu kiganiro Gospel Zone ndetse kuri gusengarwa turabasuje cyane ariko kandi komereza aho ngaho kandi natwe support turakomeza kugenda tubaha cyane abantu bose muba mufite impano zitandukanye reka tuguherekeze gatoya tuze kuba tugaruka mu kanya ubundi tugaruka ku bandi makuru ibuka ko bafitiye amakuru menshi kandi atoroshye cyane dore ko ibintu bya Bowazi ibintu byande bose ibintu byandaje kuba mbigaruka ariko kandi ndaje mpere ku nkuru y'umuhanzi mwita Israheli Mbonyi ikindi kigara cyitwa Gospel Zone tubagezaho amakuru atandukanye yanyuranye ya gospel murabizi neza ko muba mutegereje amakuru atandukanye ngo se bimeze bite muri gospel ho bimeze bite ariko amakuru yo abari menshi cyane menshi cyane uyu munsi rero mbagarukaniye amakuru yarimo training muri kino cy'umweru ngo umuhanzi Israheli Mbonyi agiye yarakoze ubukwe mu ibanga rikomeye ese nibyo koko umugabo wita Uncle Austin n'umunyamakuru akaba numwe mu bantu bafite izina riturushya no mu Rwanda yagize atya postinga Israheli Mbonyi yambaye umukenyero ndetse nawe yambaye umukenyero arapostinga ati ubu ngubu Israheli Mbonyi akoze ubukwe mu ibanga rikomeye nkuko wibonaga rero wabonaga ko amafoto aracicikana niya Mbonyi rwose afite yambaye umukenyero mwiza cyane ikindi Mbonyi ubona ko afite ibyishimo byinshi cyane kuba yaragiye gukora ubukwe ariko ni poster yatangajwe cyangwa se yashyizweho n'umwe mu bantu bakomeye cyangwa se umwe mu banyamakuru bakomeye cyangwa se abafriwasa bakomeye hano mu Rwanda bamwita Uncle Austin akaba yashyizeho rero avuga ati uyu muhanzi rwose yakoze ubukwe mu ibanga rikomeye Israheli Mbonyi ni umwe mu bahanzi bakomeye hano muri mu Rwanda ndetse no muri East Africa muri rusange dore ko benshi ubu ngubu yamaze kuba umuhanzi ukomeye kandi munini cyane benshi batangazwa cyane n'impano afite dore ko indirimbo bita Ninasiri imaze kugira miliyoni zirenga mirongo ine I think urumva ko ari umuntu umaze kugira izina rikomeye cyane bivuze ko ubu ngubu ari gutegura igitaramo gikomeye cyane mu gihugu cy'Ububiligi ariko kandi yamaze no guteguza abakunzi be ko agiye gukora igitaramo gikomeye muri agiye gukora igitaramo gikomeye mu gihugu cya Kenya dore ko na perezida yari ya bigeze kuvuga ko na perezida nawe yigeze gushaka kumutumira nawe ni perezida William Ruto akaba rero ni perezida yigeze gushaka kumutumira mbese ko icyo gihugu cya Kenya umuperezida wakunda gospel n'umukristo ibintu bye byose abishyiramo gusenga ibintu bye byose ikintu bita gusenga ni ikintu cya mbere kuri we rero uyu muperezida byize kuvuga ko yatumiye uyu muhanzi ariwe Israheli Mbonyi ubu ngubu rero Israheli Mbonyi ni kuvuga ko yaba yakoze ubukwe mihanga rikomeye katubitegeze turebe neza nimba koko yarakoze ubukwe na dusanga yarakoze ubukwe ubwo ibintu birashaka kuba bimeze neza cyane ariko kandi batarabukora tukambwira ati bukore rwose abakunzi babakeneye kubona ko nawe wakoze ubukwe uwo ni Israheli Mbonyi ikindi kandi n'umuhanzi mwita Clapton Kibonke Clapton Kibonke muramuzi n'umwe mu banyarwenya bakomeye hano mu Rwanda n'umwe mu banyarwenya kandi bafite izina ritoroshye cyane dore ko benshi bibaza bati se Clapton Kibonke yaramaze iminsi mu buzima bwe bwose bwa minsi yose buramezi cyane ko mwakundaga kumubona ariko burya ngo yari afite ikibazo cy'indwara yararwaye ikomeye ari indwara y'ibihaha burya yari atangiye kugira ahantu hakomeye n'ikibazo yagize akiri umwana ibyo rero byaje kuba agenda yivuza ariko byari mu ibanga rikomeye agenda yivuza akora filime agenda yivuza ariko biza kuba ngombwa ko bitamworohera aza gufata icyemezo cyo kujya kwa muganga ku bitaro bikuru byo muri Faisal baza gufata icyemezo cyo kumubaga cyari icyemezo gikomeye cyane aho nawe yavuze ati narengeze mbwira abantu ndanaragaye wenda uzi ko ari ukuraga ndaraga mbwira abantu ariko ngeza n'igihe ntanga password za channel yanjye kugira ngo
umunsi naba nagiye bamutekeye inyamita general umunsi nzaba nagiye ubwo umudamu wanjye na petit frère bazabisigaremo ariko Imana iramukiza imaze kumukiza mukuye aho ngaho ahita yitwa icyaremwe gishya byaje kuba rero ari ibintu bikomeye cyane abamwita Clapton ahita ba yita icyaremwe gishya akiva aho ngaho nyine akiva muri aho ngaho yarare akihava akimara kuza rwose yavuye mu kinya yanakize ahita yita izina ryitwa icyaremwe gishya ubu rero yamaze kuba ari icyaremwe gishya ubu ngubu nababwire ko ubu ngubu ibintu bitakimeze gutyo yaba yarashinze yarakoze filime ahita icyaremwe gishya nanone kandi arongera agaruka iyo filime igaruka kuri ibyo ngibyo nyine bijyanye n'ubuzima bwe bwitwa aba icyaremwe gishya ubu ngubu rero ubu niyo Clapton bya Boaz nabyo byakomeje kugenda bifata indi ntera ariko benshi bavuga ko ari ikinyoma ariko kandi tugiye kubumvisha gatoya cyane wumvire uko byagenze doriko benshi bavuga bati umwe mu banyamakuru ari we zaburi nshya mbere y'uko bavuga ko yaravuye ahantu yarare bari bari kumwitaho ubu ngubu akimara gutaha hari byinshi Boaz yatangaje nibyo shaka ko twumva gatoya twagarutse ku bijyananye n'umuntu wari wavuze ati namwe amaraso ya Pasteur Théogène ibyo nabyo agaragaza impamvu ariko kandi byaje kurangira nawe bitamugereke neza dore ko nawe ubu ngubu ari mu maboko ataraye yitaga mu pastori aza kuba ari mu maboko ataraye ari mu bugenzi cyaha ribu baramufunze azira ibyo bintu byo gutangaza aya makuru atari meza rero reka twumve icyo Brésil yaba ya cyangwa se icyo Boaz yatangaje nyuma yuko avuyeho ngaho yaravuye nkurikize ko batunyarukira tuze kuba dusoza cyane ku umwe mu basore bakuze mu buryo bukomeye aho nta gushuka utaruzwa nyarudindiri afite imyaka igera kuri 44 yose ikibazo ntago ari ikibazo ahubwo ushobora kuba utarubizi neza ko nyarudindira afite iyo myaka ariko buryo nyarudindira ujya ubona wirirwa uririmba wirirwa utanga ibiganiro bitandukanye wasigaye yitwa fan de nyarudindiri buryo wari uzi neza ko afite imyaka 44 afite imyaka 44 yose umva rero ni ibintu bitangaje turaza kumva no kubagezaho interview twagiranye ikiganiro twagiranye agaruka ku buzima bwe bw'ukuntu yatambwe agatambwa kuri Nyabingi ibintu birakomeye cyane buretse gato turakwakire ndaho ndabashuhuje kuri gusengarwa hamwe no kuri cano yitwa gaje ninguki ayindi yandirimbo gaje iri kuri cyano ebikemo wa Yesu mugomba kudukurikira mu kaduha subscribe inge nitwa dusenge imana Jean Baptiste niyo mazina yanjye bwite noneho kuri YouTube wandika afande nyarudindiri musaza Rosa Muhando niwe uhitubana na nomero zanjye Nyarudindiri byaje bite no kwitwa umusaza Rosa Muhando byaje gute Nyarudindiri ukuntu byaza kera namenye ubwenge mbona njya gusenga ariko noneho nkabona kaka na sogokuru babyara papa bacurangira abagirwa n'abazanya binge na ari arabarangiza byangombe bese nyine nge rero bananga ibitambikuzi mu mfite imyaka 4 nazo ko byagenze kuko ni nabyo usanga bidukurikirana ariko iyo winjiye mu mana byo rwose pe imana ibikurindiramo noneho kwitwa Nyarudindiri papa yaze gusara arazwe na mama we umubyara ariwe kaka asara saka kunyica ati mwana wanjye reka mwice kuko ngiye kuzapfa nazapfa we ugasigara wangara nuko rero bamumuraho nibwo bamungishije kwa kaka ubyara papa kandi ari wa mukozi ibyo amurozi ubusazi nuko papa dusanga arinjye asaka kwica
aduhungiza kwa musaza wa mama aho biti cyabaga naho ansangayo niho byageze aho rero noneho umugabo wa mama wacu mu Bugesera aza mu Mutara abona kunzana mu Bugesera hano kwa mama wacu zama yanje bari bidenge hano bari hano Riziyeri ariko bari hano mayanje impande y'ivuriro bari garaguri ivuriro ubwo rero niho kera batangiye kumamagara ndegwa kwa mama wacu ngo muze undi akaza ngo muzehe karame kibirando karame nyarudindire karame nyagupfa karame apubanye tanya gupfafana nawo byaturutse nosko kuko twumva wabaye umwe mu bantu ba batambweho n'imbere bitamba cyangwa se batambwe muri ibyo bigirwamana bakutambye bakuziye nawe ushobora kuba ubizi urareba ko basogukuru na basogukuruza kera bakoreraga za Nyabingi bacuranjya za Nyabingi abagirwa za Jyangombe bise ari abarangi kuva n'ubu ngo tuvugana mu mutaragwiriyemo amatora y'abarangi gusa kandi amatora y'abarangi aturuka mu Bugande basenga inzoka mbese bananga bitambi kuzimu mfite imyaka ine kuko namenye ubwenge mbona ari njyewe w'umuhungu hari ubwo rero basakujya ngo nzabikigogekeraho barwanira amasambu sinzabirebeho nicyo ngicyo babikoreraga basoguko babyara papa uvuka mutarase mutara ku murenge arukomo uvuka ngo tuvukana ejo barapfuye ndi na Kigali bapfuye ryari bapfuye muri ra myaka ya wa 2018 na 17 ndi na Kigali kuko nageze na Kigali 2012 kimi cyangwa igihari wageze na Kigali ryari se wagejwe ni ikintu ni imana yanzanye nega nk'abandi rwose imana iracangira ngo ati nkohereze Kigali genda Kigali jyewe nzi Kigali mvuga ati ni ukuvuga ubutumwa nkagira ute nkayita nsubirayo imana iracangira ambwira ati mwana wanjye ati nkutuje muri umujyi wa Kigali nago uzasubira mu cyaro uzajya ujye ugiye kubasura imana se yagusaze utarakizwa cyangwa wari warakijijwe menye ubwenge nyine njya gusenga ubwo rero kubatizwa urako nago wasengeraga mu warokore wasengeraga mu warange wasengeraga mu warange cyane abarokore oya nago nigize nsengera mu warange ahubwo nabo ngabo basogukuru basengeraga mu warange bacurangira abazimu n'abagirwa kuko sogukuru yagiraga inanga nago twe tuzi ibyari byo rero je namenye ubwenge njya gusenga muri ADPR inkurikira mama mama wawe yari umwa ADPR aracyariho niyo yarapfuye apfuye ryari apfuye ejo bundi 2018 ubwo kaka yarapfuye mama za gukurikiraho kakubyara papa re kuko ari babangenzeje uko nguko iwanyu muri bangahe ubu turi bane ni njyewe umuhungu uhari basiki banjye batatu imfura ya mama ni mushiki afite abuzukuruza mushiki wanjye hari uno tuvukana imanga ariko kuba kubaye barandose naragwingiriye hasi ndakanukaga kuri mfite akadakajya ziriya mushiki wanjye tuvukana imanga iwe rero akurana ikivumbo noneho mama agiye gufatira ngo umuntu kera arayigabanya none sa kugabanya iyanjye gusa baramubuza bamubwira ati rero urare ko yavukanye na mushiki we nago wagabanya ya musaza we ya mukuru w'yigomiseho yose yigabanya itatu navutse muri 18 nge na musiki wanjye wavutse muri 18 none ukuranga muntu none wanditse uko nge na musiki wanjye twavutse 8-3 ariko ibyo nacyo bivuze bituma se natavuka iki umwavutse muri impanga turi babiri muri babiri umukobwa n'umuhungu ari we nyabyindire hamwe n'umukobwa uwo mukobwa aracyariho arahari mushiki wanjye barashatse bose barashatse n'udukurikira yarashatse ni njyewe uraho kubera ko wanegereje ukihangana nakucisha ku mashuri yanjye yose mwana wanjye ati ngo isezerano rya fiance w'umuzungu ubutegereje fiance w'umuzungu cyane rwose azaza ate azaza yabikubwiye kuye gusa Imana yabimbwiye nica kuri tubi bwa mbere
abakobwa banereta umwe nkamwemerera nkamurukundi mane kavuga turasuwa wese bona kujyaneye nawe ikamusanga ikamubwa atari kurasuwa wawe burya re bya bindi abantu z'iki gihe barabivanze ufite umugore mubyaranye abana babiri batatu umwe murabyaranye nyuma yaho ngo ariko nguriye suwawe ngo mutandukane kare kose si imana yari imumiye oye imana yari imumiye imana iyo mutari buhure ibatandukanya mukirambagizanya nihivuga turasuwawe undi kamusanga turasuwawe nihi imana ikora nabiriya babagira ngo ni satani winziye mu bantu babahanuze ngo basenye ingo z'abantu niko twabonye umwe mu bantu watwitse inzu akatwika inzu arimo n'umugore n'umwana akatwika inzu ko ari baramubwiye yuko umwana bari kumwe atari uwe ubivugaho iki kandi wari ukomeje kubahanuza kuri abo bahanuza icyo nabivugaho birinda abantu b'iki gihe ntabwo ari nk'aba mbere b'iki gihe barabivanze kuko satani gukorera mu bantu byitwa abakozi b'imana abibanzeho cyane mbese ubu muri iki gihe ni ugusenga ukamenya ibyawe ukamenya izamu ryawe kandi ukirinda kwiruka mu cyumba nagiye mu cyumba arana mu cyumba ubwumba budashinga bwo mu rugo ahantu ugasanga hari n'usobora kukuvangirirwa bitewe n'ukuntu yimereye ari inzagare yaho mbese akagwanura urapfuye mbese yabona mubanye neza n'umugabo n'umugore wawe n'umugabo wawe akatangira akabasenya ngo urasa uwawe nawe ngo abiguturuka guturuka se mu byumba gusenga ni icyaha ni bibi gusenga si bibi ariko wirinda kugenda cyane uvuga ati ngende hari abamanurira aka ngende hari abamanurira hari abamanurira hari abamanurira bigeze kumvangirwa imana yasanga ngo ati tonde mwana wanjye ugenda gake uvugana n'imana imvugana nayo kambwira ati genda hari uyu unambire kandi yamaye amaso y'umwuka no kugenzura nimba imana ivuze nkabimenya nimba atari yo nkabimenya yaguhaye amaso y'umwuka ryari se tubwire gatoya uretse gato ishuri ryayo rya mbere tubwire gatoya uwakijijwe ryari uza guhabwa impano z'umwuka njyewe nabatijwe muri ADPR mu mazi iminsi 95 muri Congo ariko ubwo najyaga gusenga rwose manika y'imanzi kansanga mu nzozi mbese nyine nkabona ngo ni ukurota bisanzwe nuko ibona mbatizwa mu mwuka wera muri izo wundi muri 2004 nibwo nabatizwe mu mwuka wera ndani nuzura umwuka wera ndi muri ADP mu masengesho mani itangiye kunsanga umwuka wera ansanga gutyo kuva nuko ize yuko byavuzwe yuko ngo gaze ngo umugabo yamaze kumenya ko umwana atari we warangije agahinda karamwica aravuga ati uko byagenda kose twese dupfane n'umwana amaze kumenya ko umwana atari uwanjye mbere uvuze ko kandi mpita nibuka ko ngo umunsi ngo mbere ngo Boazi na Berize bajya kubyara ngo hari umuntu wamujyanye kwa muganga ngo ni njye namuhaye n'uwo wamaze kubyara wa mugani wari uhari ajya kubyara aravuze ati ngewe nari mpare ariko ngo Boazi ngo yashatse umugore mwiza urumva ko rero ayo ari amakuru avuga ko Boazi ubu ngubu aracyari muri ya nzu nubwo bwose nabonye bari kuyisana ariko ni amakuru njye nabonye ni inkuru itari nziza ariko kandi tumaze kugwiza abantu muri iyi minsi bari kuvuga bari gushyushya inkuru ndebe ntabwo umuntu wabona umuntu ngo inzu ye yahiye nubwo yaba yakozana amakosa ngo uyifate umufate nurangiza ugende umubwire ngo uyu muntu byagenze gutya yari afite moto afite iki iyo umuntu yagize ibyago ni icyo ngicyo akaba yiturwa nimba koko yanabyitwikiye mwarabibonaga neza ko afite ikibazo hano mu maso yarahiye ashya ahangaha ko ari umuntu nawe ukaba uri umuntu nubwo uri gushyushya inkuru ye ko ari umuntu nawe ukaba uri umuntu wamwitura cyangwa se ikizima watangariza abanyarwanda nuko watangaza ko yakoze amafuti cyangwa watangaza yuko yananiranye ibintu nk'ibyo inkuru ikomeje kugenda ifata indi ntera ariko
tugena tunakomeza no gutohoza cyane ko ubwo nibazima bamerewe neza ariko ibintu byabo byose byarahiye ruva ko ibintu bitameze neza mu rugo kwa Boaz ariko tikatubage tuti rero mwabantu mujye mugerageza gutangaza amakuru mufitiye gihamya mujye mugerageza gutangaza amakuru ameze neza mujye mugerageza gutangaza amakuru afite icyo amaze abantu bari gusakuza bari hanze nari ndi gukora ikiganiro mujye mwirinda gushyushya inkuru za mugenzi wawe kuko ntabwo ibyo bintu ari byiza mujye mwirinda kandi gukora ibintu bitari byiza cyane dore ko benshi bavuga bati ibyabaye kuri Boaz ukwiye kwigisha abantu benshi ariko kandi n'abantu bashyushya inkuru bazishyushya kugira ngo ibintu bibi bindi bindi ibyo bintu mubireke kuko ntabwo byera imbuto mu ijambo ry'Imana avuga ngo twere imbuto zikwiriye abihanye namwe nimwere imbuto ukabyara kubera yuko si ngombwa kuko ntimwa mwarabivuze ntibyamukuraho kuba yahiye mwarabivuze ntibyamukuraho ko umwana avuga ko ari uwe urabivuga ntibyamukuraho ko umugore we amwemera uguze ubwo mwaruhije ariko kandi no mu kiganiro cy'ubushize twakoze turi kumwe n'umugabo witwa Robert twaraganiriye atubwira dukora ubusesenguzi tumaze gukora ubusesenguzi dusanga ashobora kubiterwa n'uburyo runaka kuko ibintu byo muri iyi minsi bisa nkaho byamaze gufata indi ntera ikomeye aho usigaye usanga abantu nimba umuntu akoze ubukwe mu ntambara akakora n'ikindi kintu agakora ubukwe mu ntambara ubuzima bwe ntibugende neza batekereza ko ibyo bintu bitazabaho mu buzima bikaba bizima agakora ubukwe bakabyara ubundi se abantu buriya nta kintu mwumvamo wa mugani wa zine shuti buriya nta kintu murebamo intambara zo ntago zari kubura kuza ariko kandi bakristo bene data mureke twere imbuto zikuriye bihari tugenda tugara ku musozo rero reka babwire ko hari igitaramo cy'umugabo witwa Fabrice afite igitaramo cyiza cyane kizabera muri CL cyo kumurika albumu yabo na handa azaba yimurikira muri CL hara ku rusengero rw'abazungu ni igitaramo yise Transformation akaba ari igitaramo rero kizabera hariya muri kuri CL azaba ari kumwe na Heaven Melodies bizi ko Heaven Melodies ari itsinda rikomeye ririmo abanyarwanda n'abarundi ariko baririmba neza bafite umujyo umeze neza cyane icyo ni igitaramo kizaba kimeze neza kizaba ku matariki ku itariki ebyiri ni ku cyumweru uzaba rero uzitabira ikintu igitaramo kizaba igitaramo